Twihute cyane tudatinze twinjire muri aya makuru. Tugiye hano ku mugabane w'ibihugu by'Abarabu. Tugiye hano muri Saudi Arabia, nituvayo turaza hano mu bindi bihugu nka Dubai ndetse n'ibindi na za Katari. Kugeza ubu ngubu ibihugu birimo bimaze gutangaza yuko bigiye kurekana n'amasezerano yose bafitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bigenze gute rero ko ibi bihugu kenshi bikunda kuba ari ibihugu byumvikana cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Nta kindi usuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV n'Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukamwiteguye ko tujyana mu makuru. Niba muri tayari, Imana ibahe umugisha, nanjye ndahari kugira ngo dukomeze tubagezeho amakuru tuba twabazaniye, kandi ndizera ko turi buyabagezeho mukagenda mwishimye. Reka twihute cyane tudatinze twinjire muri aya makuru. Tugiye hano ku mugabane w'ibihugu by'Abarabu. Tugiye hano muri Saudi Arabia, nituvayo turaza hano mu bindi bihugu nka Dubai ndetse n'ibindi na za Katari. Kugeza ubu ngubu ibihugu birimo bimaze gutangaza yuko bigiye kurekana n'amasezerano yose bafitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bigenze gute rero ko ibi bihugu kenshi bikunda kuba ari ibihugu byumvikana cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Nta kindi, n'amasezerano bagiye basinya cyane cyane y'umutekano ajyanye no kurinda umutekano kuri aya mato akomeza kuza hano ajyana kuruzwa mu bihugu by'Iburayi. Rero kugeza ubu ngubu aho barakariye cyane cyane aba bayobozi ba Dubai, naho baboneye yuko amato yabo agenda ashimutwa mu buryo butemewe ndetse agashimutwa bakabiberwa n'irengero ryabo. Rero kugeza ubu niyo mugambi bafashe, baravuga bati kuba twarakoze aya masezerano Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kintu na kimwe rwose bitumari. Niba Amerika twarakoranye amasezerano igira iti tuzabafasha kurinda umutekano w'ano mato, kuko ikigaragara hano nta mutekano uhari, kandi Dubai yohereza ibintu byinshi mu Burayi. Niba babyohereza ntibe bibe bishobora kugera aho byagombaga kujya. Murumva ko ari ikibazo gikomeye cyane kigomba kwitabwaho. Kugeza ubu rero aba bategetsi bose bariye karungu pe, barya karungu, bavuga ko aya masezerano yabo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiye kuyavamo bagatangira kujya birwariza bakicungira umutekano, kabone nubwo bari bitabaje Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi bintu byari bihari byo gushimuta amato yikoreye curuzwa ndetse bijyanwa hanze. Rero bahisemo gufata icyemezo cy'uko bagiye kurekana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amerika ku rundi ruhande yo ivuga yuko yarakajwe cyane cyane na bino bihugu by'Abarabu bikomeje rwose guha karibu umugabo witwa Vladimir Putin. Nabo noneho basa naho bakuyemo feri ku bintu bimwe bakoranaga neza, noneho nabo batangira kureba ku ruhande baravuga bati Abarabu rwose uwabareba bayabona ari nk'abantu bazima ariko ntabagambanye. Niba twarababwiye yuko twebwe tugomba kubafasha muri ibi mukaba mukurura mu Rusiya mukamumuzana ahangaha mu gihugu cyanyu, ndetse uyu mutegetsi wa Dubai we yafashe n'umwanya ajya gusura Vladimir Putin, noneho baganira ku bijyanye na business n'umubano w'igihugu cyabo nabo. Rero ibi byababaje cyane cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amerika mu bitekerezo byayo cyangwa se mu byo yakomeje kugenda ivuga ni ibyo byari bikubiyemo, kuko yakubitaga agatoki ku kandi ibwira ibi bihugu n'ibitareba neza ko ubwumvikane bwabo nabo bushobora kuzahita burangirira aho ngaho. Ntibitinze rero Abarabu bati kwa heri, natwe reka tuve muri aya masezerano twahuriragaho na bino bihugu, cyane cyane ko nibyo twari twavuze muzajya mudufasha mutigeze mubikora. Ngayo nguko reka twihute tujye no mu yandi makuru. Yewe ndacyahari nta mpunzi bacyuye. Reka bivugire aha ngaha ko nta mpunzi bacyuye. Nkunze kuvuga ko impunzi tuzi ni Barafinda. Barafinda n'umudamu we nibo bavuga ko batashye, kandi bakavuga ko batashye muri za kondisiyo nyinshi. Reka rero twihuse cyane tudatinze twongere tugaruke kuri izi breaking news. Ni amakuru ariko nanone amaze igihe kirekire acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Byose bikozwe n'umusaza usazanye ubusa Rukokoma
uyu bamuhaye akazi na Karukoko, ni nako turakomeza kugenda natwe ubwacu twifashisha muri iyi nkuru yacu. Twagira mu ngu Ariasi Rukokoma rero, uyu mugabo yongeye noneho guhabwa igisubizo cyihariye na Tito Rutaremara, aho yamubwiye ko nawe mu gihe cyavuba hanga hazisanga i Kigali. Tugiye kubikomozaho muri iyi nkuru yacu. Nongeye kuguha ikaze rero, anakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe, ni ukuri bo hasi handitse subscribe Rukoko rero ku mbuga nkoranyambaga. Noneho ubu ni buri saha niko njye nabyita, nikabashyize hanze ubutumwa bwibasira guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abayobozi barwo. Ariko nanone umunsi w'ejo ntabwo wigeze umuhira, kubera ko noneho Tito Rutaremara yafashe umwanya uhagije amuha igisubizo ni ku bijyanye n'amashusho yari amaze iminsi acicikana. Umuyobozi w'urwego ngishwa na marw'inararibonye Tito Rutaremara yanyomoje Faustin Twagiramungu Alias Rukoko, wavuze ko FPR inkotanyi itacyuye impunzi, maze we amwibutsa ko nawe ari mu bo yacyuye, ko kandi mu gihe cyavuba hangaha ashobora kongera kwisanga mu gihugu cy'u Rwanda. Twagiramungu n'umwe rero mu bamaze igihe kirekire bagaragaza ko batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo yamenyekanye cyane muri politiki y'u Rwanda, cyane cyane mu ishyaka rya MDR. Yabaye minisitiri w'intebe wa mbere nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ni mu magambo akunda kuvuga rero mu bitangazamakuru no kwandika ku mbuga nkoranyambaga, arangwa cyane no kwinyuramo ndetse no kugoreka amateka yabaye hano mu gihugu cy'u Rwanda izuba riva. Urugero naho rero mu kiganiro yagiranye n'Ikondera Libre, hari aho avuga ko nta mu FPR yacyuye keretse barafinda n'umugore we ngo babyiyemerera. Ni mu butumwa burebure rero yanditse kuri Twitter, Rutaremara yavuze ko yanyomoje ibyavuzwe na Rukoko, amubwira ko kuvuga ko nta mu FPR yacyuye ari ukurota asetsa cyangwa se gusetsa ari maso. Yamwibukije ko FPR yariyo yacyuye impunzi zahunze mu mwaka w'1959, harimo Tito Rutaremara ubwe, wa wundi bigaragara muri Saint-André kandi biganaga. Yacyuye rero impunzi mu mwaka w'1963 ndetse mu mwaka w'1964 zarukutse ubwo Kayibanda yari amaze kumara igihe gito ku butegetsi. Barimo rero nyakwigendera Dogiteri Bihozagara n'umwana we wari muto wahunze afite nk'imyaka ibiri cyangwa se itatu, agahunguka ari Dogiteri Rishari Sezibera. FPR kandi yacyuye abahunze mu mwaka w'1973 barimo Dogita Rwamasirabo Police Denis n'abandi benshi cyane. Icyura abahunze mu mwaka w'1982 barimo ba Koloneli Kanyarengwe n'abandi benshi cyane. Yacyuye abahunze mu mwaka w'1989 kugeza mu mwaka w'1990 barimo bakaje guhakwa ndetse na Pasteur Bizimungu waje no kuba Perezida w'u Rwanda n'abandi benshi cyane. Rutaremara yibukijwe ko FPR yacyuye Abanyamutara n'Abagogwe bahunze mu mwaka w'1990. Ni muri icyo gihe kandi hacyuwe abantu benshi cyane barimo na Antoine Mugesera ndetse na Musare. Yacyuye abantu bahunze mu mwaka w'1991 barimo ba Koloneli Biseyura ndetse na Dogiteri Rudakubana. FPR yacyuye abahunze mu mwaka w'1993 barimo abahungaga jenoside yakorerwaga Abatutsi bari batuye mu Bugesera n'iyakorerwaga Abatutsi bari batuye muri Kibirira. Rutaremara yakomeje agira ati, Rukoko we muri 1994 rero FPR yacyuye benshi bahunze mu mwaka w'1994, wa mbere ni wowe ubwawe Twagiramungu, tunakugira minisitiri w'intebe. Maze nshuti yanjye rero biza kukwinanirira, harimo n'abandi benshi cyane barimo nka Dr. Rutijanwa nabo mwaracyuranywe n'abandi benshi cyane. Ubwo jenoside yakorewe Abatutsi yabaga, hari Abanyarwanda bahungiye mu bihugu bitandukanye nka Tanzania, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Burundi n'ahandi. Rutaremara yibukije Rukoko ko ibi byose